Kandi Haleluya. Haleluya. Mu Gifaransa bazavuga ngo "Faut pas danser avant la musique", ugomba kubyina mbere yuko bacuranga. Reka babanze bacuranga n'ibiryoho byombi kubyina, ukanezerwa igitanga umunezero kitaraza, kuko ukiva mu ijambo ry'Imana, ukabyihahemo, ukabyishakemo, uzabibona. Uzabona iby'umubiri, umubiri byuya gusa, ariko nutegereza Imana nikunezeza, isaha iyo ari yo yose izakunezerezaho. Hari ibyo uzahindura mu buzima bwawe. Twagize umugisha, twabonye mwarimu guturuka hariya mu itorero rya Nyarugenge, kandi umugisha wacu twateguje, twasabye kugira ngo azazabane natwe. Reka tumusabe atambuka dusoza, dukomere Imana amashyi kandi. Umwami Yesu ashimwe, haleluya! Nishimiye kubana namwe. Nitwa Jean Paul. Yesu aduhane umugisha. Ese turamwishimiye cyangwa ntimumuzi? Abatamuzi ni bande? Ntibazabura ibiganza hano. Ndabizi ko haba hari abantu benshi b'abashyitsi. Abatamuzi nta kibazo, kutamenya si icyaha. Abamuzi ntibazamura ibiganza turebe. Tumwakire se? Niba tumwemeye kumwakira, tuzamura ibiganza tumwakire. Tumwakire mu izina rya nde? Reka dusome umuyobozi wa gahunda akomerezeho. Haleluya. Imirimo yawe Mana yose irahambaye, ibyo tubona wowe ukora birahebuje rwose. Abatabizi bose, Mwami, ubahe kubimenya. Amahoro twayabonye kubw'imbaraga zawe, gukira indwara twazikize kubw'ubuntu bwawe. Amahoro twayabonye kubw'imbaraga zawe, gukira indwara twazikize kubw'ubuntu bwawe. None Mwami, turagushimye. Duhe Imana icyubahiro. Nubwo uwo mutwaro uremereye, Imana gumana n'Imana. Oh, Imana irakurinda iminsi yose, iraguhaza iyo Mana. Imana irakurinda iminsi yose, iraguhaza. Ayo mashyi. Imana irakurinda iminsi yose, iraguhaza. Ayo mashyi. Haleluya, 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 haleluya! Iyi si turimo nawe itatumenya, n'abayituyemo ntibatumenye, Uwiteka Imana aratuzi. Ntiducogore, tugire kwihangana, Yesu ari ku ngoma. Nuca mu mazi ntabwo uzatembanwa, nuca mu muriro ntabwo uzashya, ndetse n'ibirimi byawo ntibizagufata, kuko ari isezerano yasezeranye nawe. Mana nyir'ibihe, uhereye kera kose, abakwiringiye. Ntabwo wigeze ubareka. Naho urupfu rwaza, mfite Yesu. Amerika nawe ubivuge, ari kumwe nawe. Ame niwe byiringiro byacu ibihe bidashira. Bwirira mugeze ngo ibyiringiro byacu biri ku Witeka, ibyiringiro byacu biri ku Witeka. Tumuhereze icyubahiro. Naho abakomeye bankuraho amaboko, hirya y'ibyo byose hariho kubona Yesu. Niwe nyir'ibihe tugenda tunyuramo, arabishoboye, niwe munyembaraga. Duhereze Imana icyubahiro abo turi kumwe, tuzunguze ibiganza byacu. Pepe ya Yesu, pepe ya Yesu. Ndashaka kumva impundu z'ababyeyi muri aya materaniro. Abadayimoni kuzimu bamenye ko twateranye. Ndashaka kumva impundu z'ababyeyi, ndashaka kuzumva. Duhaguruke dutere haleluya y'imbaraga. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Oh, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Yesu na tuvuge ngo amen. Muri Yesu ni ukuburudika. Mbwira mugenzi ngo kwa kane uzazane nk'abantu batanu, ariko n'10 nubazana bizaba ari byiza. Tuvuge ngo amen. Tuburudike ndani ya Yesu. Tuyikomere amashyi menshi cyane. Aleluya, Yesu alingaka bayembela ye. Aleluya, Yesu alingaka bayembela ye. Oh, aleluya, salingaka bayem. Oh, aleluya, Yesu alingaka toyembela ye. Aleluya, Yesu alingaka toyembela ye. Yesu alingaka toyembela ye. Aleluya, Yesu alinga toy. Oh, aleluya, Yesu akunda ko bamuririmbira. Aleluya, Yesu akunda ko bamuririmbira. Sali. Oh, aleluya, Yesu ali. Oh, aleluya, Yesu alingaka toyembela ye. Aleluya, Yesu alingaka toyembela ye. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Mbwira mugenzi ngo kwa kane utaha hazaga umudayimoni. Hazaga umudayimoni. Ukuri kw'Imana. Duha Imana icyubahiro. Haleluya. Hari umuntu wansabye gushima, ntabwo yanditse izina rye rinciyeho, ariko ndamubona, naze ashime Imana. Naze ashime Imana. Tugiye kumva ijambo ry'Imana hano gato, ariko naze abanza ashime. Haleluya. Haleluya. Babyeyi benshi birahira abana babo, inshuti zabo n'imiryango yabo. Nabonye babyeyi benshi birahira abana babo, inshuti zabo n'imiryango yabo. Nabonye inshuti itagitererana, niyo yankunze yambaye agakiza. Yewe Yesu we, nzajya nkwirahira, ibyo wakoze birenze ubwenge bwanjye. Wowe wamenye ntarava mu nda ya mama. Inshuti zo mu isi murakundana, mukagendana, mugasangira, urupfu rwaza rukabatandukanya, ariko Yesu no mu rupfu murajyana. Yewe Yesu we, nzajya nkwirahira, ibyo wakoze birenze ubwenge bwanjye. Wowe wamenye ntarava mu nda ya mama, ujye unshoboza nzajye ngukorera. Yewe Yesu we, nzajya nkwirahira, ibyo wakoze birenze ubwenge bwanjye. Wowe wamenye ntarava mu nda ya mama, ujye unshoboza nzajye gukorera. Umva kandi, nabonye inshuti itajya intererana, ijya inyuza aho inshuti zitanyuza, igisubizo iby'ababyeyi bananiwe, yo ya mbere igihombe cy'inkingira. Nabonye inshuti itajya intererana, ijya inyuza aho inshuti zitanyuza, igisubizo iby'ababyeyi bananiwe, yo ya mbere igihombe cy'inkingira. Yewe Yesu we, nzajya nkwirahira, ibyo wakoze birenze ubwenge bwanjye. Wowe wamenye ntarava mu nda ya mama, ujye unshoboza nzajye gukorera. Yewe Yesu we, nzajya nkwirahira, ibyo wakoze birenze ubwenge bwanjye. Wowe wamenye ntarava mu nda ya mama, ujye unshoboza nzajye gukorera. Yewe Yesu we, nzajya nkwirahira, ibyo wakoze birenze ubwenge bwanjye. Wowe wamenye ntarava mu nda ya mama, ujye unshoboza nzajye gukorera. Haleluya, haleluya! Reka murumuna wanjye na mubyara wanjye baze hano. Shima Imana, mpigure umuhigo nahize, ndarasa ku ntego rwose, ntabwo ntinda. Imana ndayishimiye cyane ko ngabariye. Imana ndayishimiye cyane ko yankijije amavunja na murumuna wanjye. Imana muyimpera icyubahiro. Imana nongeye kuyishimira cyane ko ari umubyeyi mwiza, ni Imana itanga uburere. Imana ndayishimiye cyane. Twavutse mu muryango w'abana batandatu, dusigara njye na murumuna wanjye. Ndumva niba harimo abantu bari bahari icyo gihe, nigeze gushima Imana mvuga ngo azambara. Imana ndayishimiye ko yarangije kaminuza. Imana ihabwa icyubahiro. Ndayishimiye cyane ko Imana yabanye natwe mu bihe byari bigoye, nta mubyeyi, nta kivugira, nta kirengera, ariko Imana n'umurengezi wacu wo kwizerwa. Na hahandi abandi bose badusize, Imana ibihari. Imana yumva ko nyishimye. Ndayishimiye cyane. Icyo gihe nari ndi muri stage, nkumva no kwiga nabireka, ariko nshimye Imana ko nanjye narangije, ubu ngubu ndi umuforomokazi. Imana yumva ko nyishimye. Nshimye Imana cyane ko ni imihigo myinshi nagiye mpigira Imana, ariko Imana yarabikoze. Uyu munsi duhagaze imbere yayo. Nari narahize umuhigo ngo nibikora nkabona uko mpura na murumuna wanjye, ko we abi Rusizi, nzaza hano nongere mpigure umuhigo. Imana yumve ko nyishimye kandi ko mpiguye umuhigo. Yakoze ibikomeye, ni ubuhamya burebure, yenda igihe ntigidukundira nzagaruka mbaho ubuhamya, ariko Imana yumve ko nyishimye n'umutima wanjye wose. Ni umubyeyi mwiza, hahandi nta muntu wo kuguha uburere, Imana itanga uburere. Hahandi nta muntu wo kukumva, Imana iratwumva kandi ntabwo ijya itwimvura ubusa. Imana yacu ntabwo yumvira umuntu ubusa. Umuntu ashobora kumubwira ikibazo cyawe akakumva, ariko akabura icyo akumarira rwose, ariko Imana yo ntabwo ijya ibura icyo ikora. Imana yumve ko nyishimye, muyimpere icyubahiro, amashyi ya spéciale, yumve ko nyishimye. Kabiri, gatatu. Haleluya, haleluya. Nzatanga 10,000 kuri iyi nyubako, nabizanye. Imana yumve ko nyishimye. Muzane icyo cyibo cy'inyubako hano. Haleluya, haleluya. Ntabwo nzi kuririmba, ariko mumfashe turirimbe kano ka korasi kavuga ngo umutima wanjye himbaza Imana unezerwe kuko ndi amahoro. Haleluya. Mutima wanjye himbaza Imana unezerwe kuko ndi amahoro. Nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shimwa Mana kuko ndi amahoro. Mutima wanjye we, oh, unezerwe, kandi nubwo amagambo Ndashima Imana ko ari Imana nziza, ni umubyeyi, ni Imana igabura, ni Imana yambika, kirenze kuri ibyo ni Imana iriho amashuri. Nyivuze muri ayo mabara kuko niyo mabara yangoye. Imana ishimwe rero ko yahabaye. Ndayishima ko ari Imana itanga akazi, kandi ndayishima yuko ari Imana irera imfubyi zigakura. Imana ishimwe kubwa byose, tuyeze Imana yacu icyubahiro. Amen. Ishimwe ry'aba bana rirafatika cyangwa ntirifatika? Muri imfubyi ziri hano nibo babyumva cyane. Rirafatika. Amen. Hanyuma mumfashe aka kantu, nyuma ya mwarimu wacu namara kutwigisha hari abantu ndi buze gusengera, ntutahe, ariko tubanze dukore iki gikorwa. Mumfashe twubake urusengero. 5 byawe 500,000 ngwino ushyiremo hano. N'igiceri cy'ijana Imana iracyemera. Hari abavuga ngo bisakuriza Imana, reka ni kuba ufite, twubake inzu y'Imana twihutishije. Yego muzi. Ndabona Dona yaje. Dona abanguka. Kuki mukunda ko babatanga? Ujya uza uba uwa mbere. Iyo maji ku birenge byawe Mana niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ayo maji we niho twagiye. Ayo maji we ku birenge byawe Mana niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Niho natabariwe. Sawa, sindumva amashyi. Ayo maji we ku birenge byawe Mukiza natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Niho natabariwe, amarira nazanye. Ayo maji we ku birenge byawe Mukiza niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Niho natabari, amarira na ayo maji we ku birenge byawe Mana niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Niho natabariwe, amarira nazanye. Ayiwe ayo mashi, ayo mashi, ayo mashi we tuyakome cyane tubivuge we. Ayo mashi we, ayo mashi, ayiwe ayo mashi, sawa ayo mashi we tuyakome cyane tubivuge we. Ayo mashi we, ayo mashi, ayiwe ayo mashi, ayiwe ayo mashi we, ayo mashi we, ayo mashi we, ayo mashi, Ayiwe, ayo mashi, ayiwe, ayo mashi, ayiwe, ayo mashi we, ayo mashi we, ayo mashi we, ayo mashi. Sawa sawa, mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana we, ayo mashi Imana, tuyakoma Imana, tubivuga Imana, dusirimba Imana, mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana, ayo mashi Imana, tuyakoma Imana, tubivuga Imana, dusirimba Imana, mumvugire ngo Imana, ayo mashi Imana, tuyakoma Imana, sirima Imana, mumvugire ngo Imana, ayo mashi Imana, tuyakoma Imana, tubivuga Imana, ayo mashi Imana, tuyakoma Imana, tubivuga Imana. Sirimba, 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 ayiwe, Imana iraje we, Imana iraje we, Imana iraje we, Imana iraje we, dusirimbe cyane, Imana iraje we, Imana iraje we, Imana iraje we. Sibuka, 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 kama unapenda Yesu sema amen, kama unapenda Yesu sema eh. Kama unapenda Yesu sema ah. Sirimba, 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 manuka, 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 zamuka, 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 sirimba, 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 kama unapenda Yesu sema amen, kama unapenda Yesu sema eh. Urantangaza Yesu we, urantangaza, ukura umuntu muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika, urantangaza Yesu we, ura mwami w'abami we, ura wewe urana sawa, ukura umuntu muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukana ayiwe, urana. Ah! Urantangaza Jehova, urantangaza he, ukura umuntu muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika, urantangaza Yesu we, ura mwami w'abami we. Ah! Twese gutya, ukura umuntu muri poubelle, sawa sawa, ukamukarabya, ukamusiga, ukanam ayo mashi, urantangaza. Ah! Urantangaza Jehova, urantangaza he, ukura umuntu muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika, urantangaza Yesu we, ura mwami w'abami we. Ah! Urantangaza he, ukuru muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusi sawa sawa, ura. Oh, urantangaza Jehova, urantangaza he, ukura umuntu muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika, urantangaza Yesu we, ura mwami w'abami we, urantangaza he, sawa, ukamukara sa sirimba, sirimba, uran. Oh, urantangaza Jehova, urantangaza he, ukura umuntu muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika, urantangaza Yesu we, ura mwami w'abami we. Ah! Ayo mashi we, sirimba muri poubelle, ayiwe, ukamukarabya, ukamusiga, sawa sawa, ura. Oh, urantangaza Jehova, urantangaza he, ukura umuntu muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika, urantangaza Yesu we, ura mwami w'abami we, urantangaza, ukura umuntu muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika, sawa, ura. Oh, urantangaza Yesu we, urantangaza, ukura umuntu muri poubelle ukamuhindura, ukamukarabya, ukamusiga, ukanamwambika, urantangaza Yesu we, ura mwami w'abami we. Ah! Ayo. Masha urantangaza, ukura umuntu muri pube shawa ukamukarabyo shawa shawa shawa. Manuka, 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 zamuka, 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 sirimba, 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 sirimba. Mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana, ayo mashimana ducuraga Imana, tubivuga Imana, dusirimba Imana, dusirimba Imana, tubivuga Imana. Sirimba, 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 twese gutya, twese, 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 twese. Manuka, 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 zamuka, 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 sirimba, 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 sirimba. Mana, imbaraga yewe, imbaraga weshi, ayo mashi, imbaraga weshi, tuyakombe, imbaraga weshi, tubivuge, imbaraga weshi, tubikore, imbaraga weshi, yewe imbaraga weshi, yewe imbaraga weshi, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, dutsirime, imbaraga weshi, yewe imbaraga weshi, tubikore, imbaraga, yewe imbaraga weshi, yewe imbaraga weshi. Kama unapenda Yesu sema eh. Kama unapenda Yesu sema ah. Kama unapenda Yesu sema eh. Sirimba, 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 sirimba. Loué, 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 loué Jésus, loué, loué Seigneur, loué, loué Jésus, loué, loué Seigneur, loué, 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 loué. Alleluia. Izongera ikore n'ibindi, ayo mashi, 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 izongera ikore n'ibindi. Haleluya, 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 haleluya. Sirimba, sirimba, sirimba. Imana iraje we, Imana iraje we, Imana iraje we, tubivuge cyane we, Imana iraje we, dusirime cyane, Imana iraje we, tubivuge cyane we, Imana iraje we, Imana iraje we, Imana iraje we. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Na nyuma ya zeri irakora, ayo mashi, na nyuma ya zeri irakora, turirimbe, na nyuma ya zeri urakora. Oh, na nyuma ya zeri irakora, ayo mashi, na nyuma ya zeri irakora. Oh, na nyuma ya zeri irakora. Oh, iyo igira neza, iratabara, iyo niyo Mana nzakorera, ayo mashi, iyo niyo Mana nzakorera. Sirimba, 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 simuka, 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 simuka. Alelu, alelu. Abari mu iteraniro mwese, ibiganza hejuru, impundu z'ababyeyi ndashaka kuzumva, impundu z'ababyeyi ndashaka kuzumva, impundu z'ababyeyi ndashaka kuzumva. Abo turi kumwe tuzamure haleluya, tugire gutya, tugire gutya, tugire gutya, tugire gutya, tugire gutya. Pepe ya Bwana, pepe ya Bwana. Ndashaka kumva impundu z'ababyeyi di. Iyo bazivugije, abadayimoni kuzimu bamenya ko twateranye, bamenya ko turi hano. Tugiye kuzizamura z'umufururizo gatatu we. Yitere, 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 shelesapa, yitere, shekosalapa, shenezalaba, yizamure cyane, pelas, yikomera amashyi menshi cyane, ababyeyi bayivugiriza impundu.